Idashira wayikoreye imirimo yawe iguherekeze. Chéri, wari uw'agaciro kuri njyewe. Wari uburuhuko idashira wayikoreye imirimo yawe iguherekeze. Mama yajyaga muri nibature tukajyana, mu materaniro tukajyana, Imana ikavugana natwe itubwira heza izatugeza, ibyiza izadukorera. Igihe cyaje kugera izana uyu mupapa mu buzima bwa mama, mu buzima bwacu, mbese imuzana mu buzima bwacu. Papa, ndabigushimiye, araturera. Niyo mpamvu mwita papa, kuko yakoze ibikomeye. Imana iramukoresha, yarura mama, aratwarura. Ntiyavuga ati byibuze ndakujyana wenyine, ahubwo atujyanana na mama, tujyana mbese twese aradufata, atwara mama n'abana twese aradutwara. Amagambo ari menshi, badashaka yuko adutwara. Byari gukunda yuko yari kudusiga tukagenda tukandagara, tukaba imbobo ku muhanda. Mama nawe ndamushimiye yuko yatubereye umubyeyi. Mama, warakoze, watubereye byose. Mu gihe wari umajije gupfakara, ntiwakumva amabwire y'abantu. Imana ibakorera ubukwe bwiza bw'umugisha hano ku Muhima kuri paruwase. Abana yareze, yabyaye, turamwambarira, mbese Imana irahaseruka. Nshimiye Imana yahaserutse, niyo mpamvu uno ari umubyeyi. Ubwo rero igihe cyaje kugera nk'uko babivugaga, chéri aza kunsaba mu muryango wacu, baramumpa. Aza kunsaba yari umukene, numvaga nzashaka umugabo ukize kuko iwacu twari dukennye, kugira ngo nzagire ikintu nzamarira iwacu. Ariko siko Imana yari yabishatse muri uwo mwanya. Uko dutekereza cyangwa se uko twibwira ntabwo ari uko Imana yo mu ijuru yibwira. Yo itureberera, ireba imbere hazaza, niyo idutekerereza. Ubukwe bwaje kuba, ababyeyi baranshyingira, njyana n'umugabo wanjye, turagenda twiga amashuri y'ubukene, amashuri y'inzara, twibitseho nzay'Imana, nzakugirira neza, nzabagirira neza. Imana igenda iduha amasezerano. Haleluya! Abantu mubeshejweho na nzay'Imana munterere haleluya. Nzayimana yaradutunze, yaradutunze njye n'umutware wanjye. Twarakundanaga bimwe nashobora kubasobanurira. Umunsi ku wundi twabyanaga, twavugaga ko dukundana, nkamubwira: "Chéri, ndagukunda," nawe akansubiza: "Ndagukunda," umunsi ku wundi. N'umunsi ataha twarabibwiranye, ava muri uno mubiri turatsindagizanya. 2019 nibwo twabonye neza y'Imana muri korona, muri COVID. Aho tudakeka ibisubizo niho Imana yo ibikura. Ahantu hatari inzira niho hahandi Imana ica inzira. Haleluya! Muri COVID Imana yadukoreye ibikomeye, nibwo twatunzemo imodoka ebyiri. Muri COVID nibwo Imana yatwubakiyemo inzu ya miliyoni 100. Iwacu ntabwo hasuzuguritse. Ntabwo hasuzuguritse. Imana yajyaga itubwira tukagira ngo ni inzozi, tukagira ngo turarota. Twabaga mu nzu y'icyumba na salo, kuyishyura ari ibibazo, tubura 15,000, tuburara, turya inyama zo ku mifungo, nkiyita nkanywa Super Dip, njya kubyara nkataha n'amaguru. Twahuye n'ubuzima, ariko Imana iza kudutabara. Nta myaka 3 yari ishize Imana idutabaye, turi mu nzu yacu, turya ku manywa na nijoro. Imana ishobora kunyambika baze ya 200, siperi ya 200, isakoshi nifuza, urukweto nifuza. Ariko yari umuteguro w'Imana. Uko mbitekereza, yagira ngo umugabo wanjye atahe nta deni na ritoya imufitiye. Ndashimiye Imana muri urwo rugendo rwose ko yadushoboje tugakora umurimo w'Imana neza. Bariya bana bavuye aha ngaha harimo bane tutabana ariko twashyingiye, abandi bose twabareraga biga imyuga, harimo abiga muri internat, muri université no muri primaire, nabo twari tubafite. Ndabinginze, muzambere hafi abana, nanjye muzambe hafi, muzadushyigikire, ndabibasabye. Icyumweru cya nyuma chéri ajya gutaha yitaba Imana, nagizemo ibihe byinshi cyane byo gusenga, nawe yagizemo ibihe byo gusenga. Hariya yakoreraga Kamuhoza ni ibature ya nyuma y'icyumweru apfiriyemo. Murabizi yarabikoze, yari abizi ko ari umugeni kandi nanjye nari mbizi. Mbese Imana yaramuteguye bihagije. Gusa icyo nababwira, yari umugabo mwiza, uca bugufi, ukunda abantu, ukunda Imana, utishyira hejuru. Wemera no guhanurwa, abantu babana nabo, babanaga nabo umunsi ku wundi, abenshi barabizi. Yubahaga bimwe biteye ubwoba, yubahaga n'umwana mutoya yamwubahaga. Ajya gutaha rero mu cyumweru cya nyuma ku wa gatatu, agiye gusenga kuko yitabye Imana ku wa kane. Navuye gusenga njya kwirirwa kwa mama. Ndi mu masengesho, Imana irambwira ngo iteguye urugendo rwihuse, rwihuse cyane, ariko yongeraho ijambo ngo kandi rw'umugisha. Ikindi cya kabiri, irambwira ngo hari ubugingo ifashe ikuye ahantu ibuteretse ahandi. Imvugo y'Imana iratangaje mwa bantu. Ubwo muri uwo munsi niriwe nacitse intege, murabyumva. Naje kuva mu rugo mu ma saa 9, njya kumutegurira kugira ngo ajye kuzana abo bashyitsi bari baturutse i Bugande aho yakoreye impanuka. Bari bavuye hanze muri Amerika baca muri Uganda. Abo bose uko bari bane bose barapfanye, bitabye Imana. Donati niwe wapfuye bwa nyuma, nawe tuzamushyingura ejo ku wa kane, ejo bundi ku wa kane. Ubwo yagiye amahoro muri Uganda, agiye kuzana abo bashyitsi bari baje kudusura, twagombaga no kujyana. Ndavuga se abashyitsi baraza babura umuntu ubakira, nigira mu gikoni ndateka buri kimwe cyose. Bari hafi kwambuka umupaka barenze mu mujyi, arampamagara yishimye ati chérie, ngo fora ikintu muramukazi wakuzaniye, ngo ntabwo ndakabati ndabivuga. Bose bari bari mu modoka basekera rimwe, ahita avuga ngo uzi ko akuzaniye amafi, yari azi ko nyakunda. Arambwira ngo reka ngusunikire akantu kuri fone wongereho, hari ikindi kintu yambwiye ko ngomba kongeraho. Icyo kintu nacyongeyeho, ntegura ameza, abana bari bakiri mu gikoni. Arambwira ati ubu nsigaje amasaha 3 ngo mbe ngeze aho ngaho mu rugo n'abashyitsi bacu. Saa 3 zikubisemo, saa 4 nabaraga ko saa 3 n'ice aribwo bagomba kuba bangezeho. Saa 4 zigeze numva umutima utangiye kundya, mfata fone mpamagara Shiri nka gatatu, mbona ntayifashe. Mpamagara Donati inshuro ya mbere ntiyayifata, iya kabiri numva umuntu utavuga neza Ikinyarwanda arampamagara ngo bose ngo bapfuye, bapfuye. Ndamubwira ati we musajya ntibikiri kumbwira ngo bose bapfuye, numva ntabwo ndi kubyiyumvisha, bimeze gute? Simba ngo yabinjije mu nda muri moteri, baragiye binjiramo, sinzi ukuntu nabibasobanurira. Ngo ako kanya nahise nitunganya, njyana na Eric uriya big head, tuhita twambukana umupaka n'umwarimu witwa Fayina n'umuturanyi witwa Vincent ufite imodoka atugezayo. Twagezeyo mu masaa 5:30 aho impanuka yabereye. Bazanye breakdown ebyiri, ikimodoka cyanze kubavaho, uko bagihatiriza gikomeza, mbese namwe murabyumva ukuntu ibintu byari bimeze. Ibaze guturuka kuri accident yabaye saa 2, ijoro ryose buracya, bayibakuyeho saa 6 z'amanywa. Ariko njye numvaga agihumeka, nkabwira Big Head genda urebe, ndabizi dada aracyahumeka, genda urebe. Agira aravuga ati mama papa byarangiye. Ubwo kubakuramo byabaye ngombwa ko batemagura imodoka barayishwanyuza, n'ubundi yari yarangiye, babakuramo. Muri Uganda ndashimira umugabo Imana yohereje araza aradufasha, ibintu bigenda neza, turara tuzanye umubiri tugeza Kacyiru. Ndashimira rero abantu. Wa gatatu yafashaga abana banjye babiri b'abahungu, umwe naza witwa Kwitonda Jacques naje, umwe wundi we ntabwo ari ino, ntabwo yabashije kuboneka, ari ahantu kure. Ariko aba bana yarabafashije mu gihe cya korona, yarabatwaye. Na bugingo uyu munsi uyu nguyu yari akiriwe, yagiye amufasha, amushyira mu bandi bana, mbese amutera inkunga. Ubu ngubu uyu mwana Theogene yagiye amushyigikira, amushyira mu muhanda, mbese yiga umuhanda, yiga gutwara imodoka, abona perimi. Ejo bundi rero yabonye indi perimi ya D ngira ngo. Abanyeshuri, hari abiga kaminuza wari uyitangiye muri iyi minsi, abandi biga muri segonderi. Kubyakira byaratugoye, na n'ubu ntabwo turabyakira neza, ariko gusa ndizera ko Imana ibatumye. Gusa ndabasabye, uyu muryango muremure mubona, aba bana ni abana banyu, abana bacu, hari n'abato. Ndabinginze muzakomeze mukurikirane imibereho yacu, kandi n'aho ari ndabizi neza uko ari kutureba. Ndabizi neza ko ari kubona ibyo tuvugira. Ndabasabye muzatube hafi, kandi ibyo yasize yifuje ko twese tuba abagabo, tuba inkumi. Yarambwiye ati: "Jacques muhungu wanjye, nzanezezwa no kubona nkushyingiye, nzanezezwa no kubona ubaye umuntu w'umugabo." Ariko yagiye bitabaye ko bizashoboka kubw'imbaraga z'Imana. Koze ndumva nta kindi nakongeraho. Yararangije, ariko numva twababwira mukomere, muhumure. Muri kureba inshuti za pasiteri, murimo murarebera iteraniro, hano hari itorero, hari abantu b'Imana. Muzabaho kandi muziga kandi muzarya neza, muzambara neza. Imana ibahe umugisha. Musubire kwicara dukomeze gahunda.